nbanje kubasuhuza kandi mbifuriza imisha y'imana imana nyiri ibihe byose imana idukunda mu gihe rero gisa n'ikingiki nifuje yuko tuganira byinshi bitandukanye bigendanye n'iby'imana yifuza ku bana bayo niyo mpamvu uyu mwanya nifuza yuko hamwe n'abankurikira tubashe kongera kurebera hamwe ibigendanye n'igitabo umuje w'imana yanditse kijyanye n'uburezi ubu burezi rero akaba ari igitabo mu by'ukuri kigomba gukoreshwa cyane kuko uburezi ari ryo zinyiro rya byose uburezi akaba ari ikintu gikomeye imana ikoresha kugira ngo nibura ishusho yatakaye kubera icyayi ibashe kuba yagabuka niyo mpamvu hari amagambo atangira kino gitabo aboneka muri za buri ijana na mirongo ine na kane mu murongo wa cumi na kabiri ndetse n'uwa cumi na gatatu havuga ngo kugira ngo abahungu bacu babe nk'ibiti byikuririza bakiri abasore n'abakobwa bacu bamere nk'amabuye akomeza imfuruka Abajwe nk'uko babaza amabuye arimbisha inyumba iyo tureba rero tugasanga abana tubyara abahungu n'abakobwa hari igihe ititworera gusobanukirwa n'iherezo ryabo ariko hamwe n'iby'imana yagiye irenganiza nk'uko tubibonye muri za buri ijana na cumi na mirongo ine na kane ijana na mirongo ine na kane cumi na kane ndetse na cumi na gatatu birashoboka yuko mu gihe baramutse begerejwe imana abahungu bacu baba nk'ibiti byikuririza kandi bakamera gutyo bakiri abasore ndetse n'abakobwa bacu bakamera nk'amabuye akomeza imfuruka bakaba ingirakamaro ndetse bakaba nk'amabuye abazwe arimbisha inyumba ngira ngo rero iki gitabo nacyo ni igitabo kigomba kudufasha kurushaho kumenya izo nshingano dufite iki gitabo rero nk'uko umwanditsi abivuga gituwe ababyeyi abarezi n'abigishwa bose biyigira mu ishuri ryo ku isi kandi bitegurira abayituye gutaha ijuru turifuza rero ko iki gitabo cyagufasha cyagufasha kugera ku nyungu ntagereranywa mu buzima ndetse ukabasha kugera ku itambaro n'ibyigisho kuri iyi si n'ibyishimo kuri iyi si bityo abantu basomye kino gitabo bakazaba abantu bakwiriye kuzana cyangwa se kuzakora umurimo wagutse cyane uzakorerwa mu ishuri ry'ikirenga rikinguye buri muntu wese mu ishuri ryo mu buzima buzaza iki gitabo rero ni ingenzi cyane ndakiba kandi nagusaba kugira ngo uzarusheho gukurikirana ibyigisho birimo birimo byadufasha kurushaho kwita ku burezi bwo muri iki gihe turimo hari amagambo umwanditsi yanditse mu iriburi iravuga ngo mu by'ukuri si kenshi igitabo nk'iki cyibanda ku byerekeye uburezi gisumwa n'abantu benshi cyane cyangwa ngo gikomeze kwihagararaho mu isuzuma n'ijorwa bizanwa n'imihindagurikire yibiye nk'uko byagendakiye iki gitabo mubona ubu mu ngano yacyo nshya kandi izwi na benshi cyane amahame shingiro avuga muri iki gitabo mu buryo bweruye yatumye mu myaka myinshi kino gitabo kiriho igitabo gihora mu ntoki z'ababyeyi n'abarezi ibihumbi byinshi mu myaka amagana ashize isi birumvikana ugendeye ku nama ziri muri kino gitabo tuzagenda turebera hamwe umuntu wagisomye ntabwo azigira akirekura muri iki gihe rero kugira ngo kirusheho gukwirakwizwa no gusomwa cyane byabaye ngombwa ko gisohorwa mu icapiro ari kimwe mu bitabo byagenewe urubuga rwa kirisito ariko nta mpinduka zakozwe ku myandikire yacyo cyangwa impapuro z'iki byanze bikunze rero umuntu wese agomba guhura n'ibibazo bifatika biranga amateka y'ubuzima n'imibereho muri ibi twavuga amahirwe aho mu buzima inshingano zibubamo gutsindwa ndetse n'intsinzi burangwamo uko uwo muntu agomba guhangana na byo yashobora gutegeka bimubaho cyangwa se bikaba byamwiganzura byose bishingira cyane ku myiteguro yagize kugira ngo abashe guhangana na byo iyo myiteguro ntubure rebe yahawe ngira ngo rero uburezi nyakuri iyo tuvuge uburezi nyakuri bisobanurwa neza ko ari uburezi butuma ubushobozi ngira muntu bwose bukura neza kandi bugakorana mu bwuzuzanye uburezi rero nyakuri ni ukwitegura iby’ubuzima buzima n'iby'ubugingo buhoraho bwo mu gihe kizaza mu buryo bwuzuye kandi burunosoye ikindi kandi birazwi neza ko gukura mu byereke ubwenge cyangwa imitekerereze kubana n'abandi ndetse no kugira imico mbonera umuntu abyiga akiri muto akabyiga mu muryango no mu ishuri aha rero birumvikana neza yuko uburezi bukorera ahantu habiri ari mu miryango abantu barimo ndetse no ku ishuri ubwo burezi rero bwifuzwa ni ugutuma abantu bagomba kubaho bakagira ibyo bakemura bigendanye n'ubumenyi bagomba kugera muri ubu buzima bwacu turimo ariko tukongera tukagaruka ku buzima cyangwa se ku gihe cyacu kizaza cyangwa se mu gihe dutekereza ko hazabaho ubundi buzima bushya ubuzima tuzabanamo n'imana yacu aho rero nabwo bisaba yuko tubyitegura kino gihe kubera rero gusobanukirwa neza agaciro gafitanye isano kandi karambye kabigize uburezi nyakuri mu busobanuro bwabwo bwagutse umwanditsi w'igitabo we erin wayiti yerekana inzira ugomba kunyuramo kugira ngo ubigereho muri iki gitabo rero havugwamo neza iby'uburezi butuma ubushobozi ngengamitekerereze bukura mu buryo bukwiriye muri iki gitabo kandi umwanditsi ashimangira cyane uburezi bwigisha gukoresha amaboko agahinduka ibikoresho by'ingirakamaro uburezi buzirikana ko imana ari yo soko y'ubwenge bwose gusobanukirwa kose ndetse akaba aribwo shingiro kandi bukaba bugomba gukurikizwa impamvu shingiro rero yatumye umwanditsi w'iki gitabo yandika byinshi ku nsanganyamatsiko y'uburezi ni yarebye agasanga urubyiruko rugitangira ubuzima rugomba kuba rwiteguye guhagarara mu mwanya warwo nk'abaturage b'ingirakamaro bateguriwe neza ibyo bazanyuramo bifatika mu buzima baratejwe imbere ku gihagararo mu buryo bwuzuye bubaha imana barangwa n'imico izira izeramakemwa kandi imitima yabo ntiteshuke ku mahame y'ukuri iyi gitabo rero ni igitabo cy'agahebuzo mu bitabo byose mu bitabo byose byanditswe biri muri iri tsinda ahavugwa amahame yose y'ingenzi yafasha abafite inshingano yo kuyobora urubyiruko mu mashuri ndetse no mu miryango yabo ngo barusheho gusobanukirwa n'inshingano bafite ngira ngo akenshi ntabwo abantu bakunda kubisobanukirwa ariko uburezi buriya bumeze nk'uruganda kandi uruganda rukora abantu ni byiza rero yuko iyo twiga kino gitabo ni harimo igishufatizo cyangwa se iby'ibanze bifasha amashuri bifasha imiryango yacu kugira ngo tubashe kumenya icyo abana bacu bakenera mwanditsiraho w’iki gitabo yahoze ari inshuti y'urubyiruko rw'abasore n'inkumi akaba yaramaze imyaka myinshi akorana cyane n'ibigo by'amashuri kandi yari asobanukiwe neza ibibazo by'urubyiruko mu rwego rwo kurutegurira umurimo rugomba gukora mu kubaho kwarwo icyoseho rero kandi ni uko yari afite ubumenyi n'ubuhanga budasanzwe nk'umwanditsi n'umuntu wari uzi kuvugira mu ruhame icyo cyo ni ikintu tugomba kugenderaho mu gihe twiga kino gitabo kubera ko iki gitabo kibanda cyane ku mahame mahamengenderwaho akomeye ntikijye mu gusesengura cyane nka iya nyigisho cyangwa se ibyagezwaho na gahunda zagutse z'uburezi imbaraga n’ububasha bw’iki gitabo byakwiriye hirya no hino ku isi kandi ingeri zitari nke zacyo zagiye zicapwa mu ndimi nyinshi zikoreshwa cyane cyane mu yindi migabane y'isi icyifuzo gikomeye cyane cy'abacapuye rero n'abagize itsinda rishinzwe kurinda ubusugire bw'inyandiko za nyine wayidi nubwo kino gitabo cyakomeza kurushaho gukwirakwiza amahame akomeye y'uburezi buboneye ngo rero ni byiza yuko buri muntu wese turi kumwe ahangaha wagerageza kuzakurikira bino byigisho bigendanye n'uburezi twese tuba mu miryango twese dufite abana mu miryango yewe dufite amashuri abana biga bakeneye kugira uko batozwa bakeneye kumenya uko bita cyane ku nama ziboneka muri kino gitabo zibabashisha kwitegura cyangwa se kubaho muri ubu buzima bw'iki minsi ariko noneho tukongera guteganya n'ubuzima bwiteka ryose ntabwo ubuzima bwacu bugomba kurangira ku isi kandi yesu yaraducunguye yesu yaratwitangiye kugira ngo tuzabashe kubona ubugingo buhoraho. biroroshye rero yuko mu gihe cyose twiga inama zigendanye n'uko tugomba kwitwara zikagera ku bana bacu kizaba ari gisubizo cyiza kizafasha abana bacu kurushaho kwitegura kugira ngo ari twebwe ababyeyi ndetse n'abana dufatanyirize hamwe kuzatura mu bwami bw'imana reka rero tuzafate uyu mwanya uhagije kandi nifuriza buri wese murarikira ngo tuzabashe kubana ku cyisho kizabasha gutambuka buri munsi kigendanye n'uburezi bw'abana bacu uburezi bwo mu miryango uburezi bw'amashuri Imana twifuzaho kugira ngo abana bacu babashe gukora bafite impagarike zishimwa n'imana uwiteka abahe umugisha nta dusenge turacyagushima kuri imana nziza kandi imana ikomeye imana idukunda tugushimiye yuko mu bihe bigiye bitandukanye wagiye wigaragaza ndetse n'uyu mwanya akaba hari inama yagiye utanga zinyuze ku bagaragu wawe ndetse n’abaja bawe uyu munsi twongeye kugusaba cyane kugira ngo uduhe amahirwe yo kurushaho gukurikirana cyane ibigendanye n'uburezi uburezi bukenewe bwatuma abana bacu bahinduka bakaba abana beza ari abana b'ingirakamaro atari ingirakamaro muri iyi si ahubwo bazaba ari ingirakamaro mu isi nshya ndetse no mu ishuru reka rero tugusabe kugira ngo uzaduhe amahirwe yo kurushaho gukurikirana inama wagiye utanga izo nama zibashe kutubashisha kurushaho gukora ibikwiye ndetse no gutoza abana bacu kukubaha ibyo byose bitubashije kwitegura ingoma yawe n'ibyo dusabye mu izina ryawe Yesu amen